Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Turagushimye, tuguha icyubahiro, turavuga kuri Imana ikomeye, turavuga kuri Imana ikora ibitangaza bitarondoreka, turavuga kuri Imana ikora ibitangaza bitabarika. Oh, hallelujah, turaguha icyubahiro, uri imbaraga zacu, turaguha icyubahiro, uri urufatiro rwacu, turaguha icyubahiro, niwe mwungeri wacu, turaguha icyubahiro, ntawe uhwanye nawe, turaguha icyubahiro. Oh, hallelujah, uri Imana nyir'ibihe, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe. Oh, hallelujah, nta yindi Mana ni we gusa, nta yindi Mana ni we gusa, nta yindi Mana ni we gusa. Oh, hallelujah, hallelujah, tuguha icyubahiro, uri umunyembaraga, tuguha icyubahiro, uri umunyamaboko, tuguha icyubahiro, urakomeye, tuguha icyubahiro, urahambaye, tuguha icyubahiro, usumba byose, tuguha icyubahiro, uri nyir'ibihe, tuguha icyubahiro, izina ryawe turaryamamaza. Oh, hallelujah, uri Imana yacu. Oh, hallelujah, urakomeye. Oh, hallelujah, urahambaye. Oh, hallelujah, uzuye ubutware. Oh, hallelujah, abaguhungiyeho udusubizamo imbaraga, abaguhungiyeho utwereka ibyiza, abaguhungiyeho uradutabara, abaguhungiyeho uratubohora, abaguhungiyeho. Oh, hallelujah, uturemera amashimwe. Turavuze ngo mwami uri Imana yacu. Oh, hallelujah, kandi kuko tugufite ntituzakorwa n'isoni, uko tugufite turakomeye, uko tugufite. Oh, hallelujah, dufite byose, uko tugufite. Oh, hallelujah, dufite. Oh, hallelujah, dufite isoko y'ibyiza. Oh, hallelujah, turagushimye rero uburyo twitaho, turagushimye uburyo turengera, turagushimye uburyo dutabara, turagushimye uburyo tubera Imana. Oh, hallelujah, uri Imana yacu, uri imbaraga zacu, uri icyubahiro cyacu, uri amahoro yacu. Oh, hallelujah, oh, hallelujah, tuguha icyubahiro, uri Imana nzima, tuguha icyubahiro, uri Imana ikomeye, tuguha icyubahiro. Oh, hallelujah, oh, hallelujah, himbazwa. Oh, hallelujah, amamara. Oh, hallelujah, shirwa hejuru. Oh, hallelujah, tuguha icyubahiro, ukuri Imana idasanzwe, mwami wacu. Oh, hallelujah, umve ko tugushimye, umve ko tukwamamaje. Oh, hallelujah, umve ko tuzengura Imana. Oh, hallelujah, erega ntawe uhwanye nawe, uri umunyembaraga, ntawe uhwanye nawe, uri umunyamaboko, ntawe uhwanye nawe, uratangaje. Oh, hallelujah, izina ryawe ni ryamamare, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh, hallelujah, iryo zina iyo turivuze abadayimoni barahunga, iyo turivuze Satani arahunga banava mu buzima bwacu, iyo turivuze ibyananiranye birakunda. Turamamaza iryo zina rya Yesu. Oh, hallelujah, turamamaza iryo zina rya Yesu. Oh, hallelujah, turamamaza iryo zina rya Yesu. Oh, hallelujah, oh, himbazwa mwami, himbazwa wera wa Isirayeli, izina ryawe ni ryamamare, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh, hallelujah, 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 izina rya Yesu ryamamare. Oh, hallelujah, izina rya Yesu rihimbazwe. Oh, hallelujah, izina rya Yesu ryamamare. Oh, hallelujah, izina rya Yesu rihimbazwe. Oh, hallelujah, izina rya Yesu ryamamare. Oh, hallelujah, izina rya Yesu rihimbazwe. Oh, hallelujah, izina rya Yesu ryamamare. Oh, hallelujah, izina rya Yesu Kristo ryamamare, andi mazina yose y'ibikomerezwa, ibihangange bivuye ikuzimu amenagurwe, ibyo bihangange by'ikuzimu bimenagurwe, tuba amahoro muri iryo zina rya Yesu. Oh, haleluya, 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 amen. Imana yacu rero ikomeze kwamamara,
kandi izina ryayo rishyirwe hejuru mu buzima bwacu. Izina rya Yesu rishyirwe hejuru mu buzima bwacu. Izina rya Yesu rishyirwe hejuru. Oh haleluya, oh haleluya, haleluya, haleluya. Izina rya Yesu nirishyirwe hejuru. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Izina rya Yesu nirishyirwe hejuru. Oh haleluya, ryamamare, nirishyirwe hejuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Aho uri hose rero, izina rya Yesu rishyirwe hejuru, ibindi byihaga amazina akomeye bimenagurwe. Haleluya. Turavuga ngo ibyihaga amazina akomeye mu buzima bwawe bimenagurwe, izina rya Yesu rishyirwe hejuru. Haleluya. Ibyihaga amazina akomeye mu buzima bwawe nibimenagurwe, ayo mazina amenagurwe, maze izina rya Yesu iba ryo ryonyine rishyirwa hejuru mu buzima bwawe. Haleluya. Rero ndahesha umugisha ubuzima bwawe, ntagire ikindi cyubahwa mu buzima bwawe uretse izina rya Yesu n'ibigendanye naryo. Naho ibigendanye na Satani, bigendanye n'abademoni, bigendanye n'abazimu, bigendanye n'abantu bigize abakomeye ku buzima bwa, ibyo byose bimenagurwe mu izina rya Yesu, kandi bimenagurikira imbere yawe. Haleluya. Izina rya Yesu gusa iba ari ryo ryonyine rihabwa icyubahiro ku buzima bwawe no mu mibereho yawe. Haleluya. Izina rya Yesu rero rikomeze gukora ibintu bidasanzwe mu buzima bwawe. Haleluya, haleluya, amen. Turacyasenga rero, turavuga ngo tujye kuvuga ngo iryo zina rya Yesu ribe nk'urufunguzo rufungura ibyanjye byari bifunze. Nako kantu gatoya tugenda twatura. Izina rya Yesu niriwe urufunguzo uyu munsi kuri no tariki, niriwe urufunguzo rufungura imiryango yari ifunze ku buzima bwanjye. Imiryango y'umugisha, imiryango y'ubutunzi, imiryango y'ibyiza, imiryango yo gukomera. Oh haleluya. Imiryango yari ifunze. Oh haleluya. Izina rya Yesu ribe nk'urufunguzo urufungura imiryango yari ifunze imbere yawe. Ni isengesho risa naho ari ritoya ryoroheje, ariko ririmo imbaraga z'Imana. Oh haleluya, oh haleluya. Reka rero dukoreshe izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, turihindura urufunguzo rufungura imiryango ikomeye ku buzima bwacu yari ifunze. Oh haleluya. Mwami Yesu Kristo w'i Nazareti, turacyamamaza. Oh haleluya. Turacyamamaza izina ryawe rikomeye, izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya. N'urufunguzo rufungura ijoro, Imana ikatwumva. N'urufunguzo rufungura ijoro, umugisha ukatugeraho. N'urufunguzo rufungura ijoro, ibigega by'ahera cyane bigaha umugisha ibigega byacu, bikuzuza ibigega byacu. Oh haleluya. N'urufunguzo rufungura imiryango yari ifunze, izina rya Yesu. Turavuze rero none kuri ino tariki ngo izina rya Yesu ridufungurira ijuru. Haleluya. Izina rya Yesu ridufungurira ijuru, duhabwa umugisha n'Uwiteka. Haleluya. Turavuze ngo izina rya Yesu riba urufunguzo rufungura ijuru, duhabwa umugisha n'Uwiteka. Turavuze ngo izina rya Yesu riba urufunguzo rufungura ubuzima bwacu. Oh haleluya. Imiryango yari ifunze mu buzima bwacu, oh haleluya, nifunguke. Imiryango y'ibyiza, oh haleluya. Izina rya Yesu Kristo niriba urufunguzo rudufungurira imiryango itugezaho ibyiza. None hatugisenga kuri ino tariki, turavuze ngo izina rya Yesu riba urufunguzo rufungura imiryango itugezaho ibyiza. None hatugisenga kuri ino tariki, kuri uyu munsi, turavuze ngo mu izina rya Yesu iryo zina ryawe rikomeye, ariryo zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, niba urufunguzo rufunga kuzimo, ibyahakomokaga bidutera bibura aho byongera kunyura mu izina rya Yesu. Izina rya Yesu Kristo
nibirufunguzo rufungura imiryango itugezaho mugisha nonaha tugisenga turavuze ngo izina rya Yesu Kristo wa haleluya nonaha niribe urufunguzo rudufungurira imiryango itugezaho ubutunzi tumaze igihe dukennye tumaze igihe dusabiriza tumaze igihe dutunzwe n'amadeni tumaze igihe mwami tunyagwa tumaze igihe nyakubahwa oh haleluya ntacyo dutunze gifatika kicyagutse cyuzuye gisendereye gisesekaye oya tumaze igihe rwose mwami waba ntacyo dufite gifatika niyo mpamvu tuvuga ngo mu izina rya Yesu iryo zina ryawe rikomeye niritubera urufunguzo nona rudufungurira imiryango itugezaho ubutunzi n'ubukire yari yarifunze ariko turakoresha izina rya Yesu nk'urufunguzo haleluya kugira ngo nonaha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haleluya haleluya nonaha izina rya Yesu Kristo ribe nk'urufunguzo rudufungurira imiryango yari yarifunze inyuramo ubutunzi n'ubukire haleluya navuga ngo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haleluya izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haleluya iribe nk'urufunguzo rufungura haleluya imiryango yari yarifunze haleluya ituma twaguka twari dufungiranye mu buzima budahinduka mu buzima budafite ubuhamya mu buzima budafite gahunda nzima isobanutse ariko nonaha turavuze ngo izina rya Yesu ridufungurira imiryango twaguke ubuzima bwacu bwaguke mwene da ubuzima bwawe bwaguke haleluya ijambo ry'Imana ravuga ngo twagura amahema yacu turega inyegamo z'amahema yacu tuzagura ndavuze rero ngo mu izina rya Yesu Kristo iryo zina rikomeye ritubere nk'urufunguzo urufunguzo rudufungurira imiryango rukadukuraho imbago zadufungiranaga ahantu hamwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haleluya none hatugisenga turavuze kandi ngo izina rya Yesu ribe nk'urufunguzo rufungura rudufungurira amasoko mashya haleluya amasoko mashya haleluya mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti uwiteka we tumaze igihe amasoko yacu yaragiyemo umwanda ayandi yarazibye ayandi yarafungiranywe n'umwanzi turaho gusa dutunzwe n'umuntu bwawe ubu nonaha rero turavuze ngo mu izina rya Yesu urufunguzo izina rya Yesu nk'urufunguzo rufungura amasoko mashya mu buzima bwacu mu mibereho yacu mu mihamagaro yacu mu miryango yacu izina rya Yesu nirifungure amasoko mashya nonaha oh haleluya tugisenga izina rya Yesu rifungure amasoko mashya oh haleluya rifungure amasoko mashya oh haleluya haleluya izina rya Yesu rifungure amasoko mashya oh haleluya none hatugisenga izina rya Yesu nirifungure amasoko mashya oh haleluya nitwongere mwami w'abami nitwongere kubura aho dukura ahubwo mu izina rya Yesu uridufungura amasoko mashya oh haleluya ibigega byacu byuzure bisendere bisesekare oh haleluya turagushimanya kubahwa kuri manyi tugiriye neza oh haleluya ntihakagira icyo tukuburana ntihakagira icyo dusaba abandi ahubwo mu izina rya Yesu tubone izina ryawe twitirirwa oh haleluya rifungura amasoko mashya oh haleluya mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti oh haleluya kandi tubone iryo zina ridukuraho igisuzuguriro turaryitirirwa tubone iryo zina ridukuraho igisuzuguriro tubona iryo zina ridukuraho uburetwa tubona iryo zina ridukuraho ubucakara tubona iryo zina rya Yesu ridukuraho umwanda tubona iryo zina rya Yesu ridukuraho umwanda tubone iryo zina rya Yesu ridukuraho
igisuzuguriro. Tubona iryo zina rya Yesu ridukuraho ubucakara. Tubona iryo zina rya Yesu ridukuraho icyangiro. Tubona iryo zina rya Yesu ridukuraho imivumo, rituvumura. Tubona iryo zina rya Yesu ridukuraho ubutware bw'isi y'umwijima. Tubona iryo zina rya Yesu ridukuraho kwangwa. Oh, tubona iryo zina rya Yesu ridukuraho ibitwihebesha. Tubona iryo zina rya Yesu ridukuraho, ridukenyuruza ibyo twakenyejwe n'abagome. Tubona iryo zina rya Yesu ridukuraho inyatsi mu biganza byacu no mu buzima bwacu. Tubona iryo zina rya Yesu ridukuraho ububata bw'ikuzimu. Tubona iryo zina rya Yesu ridukuraho ubutware bw'abadayimoni. Tubona iryo zina rya Yesu ridukuraho mu izina rya Yesu imyuka mibi y'ikuzimu. Tubona iryo zina rya Yesu ridutunganya. Oh, haleluya, kuko turyitirirwa mwami. Reka iryo zina ritubere nk'urufunguzo rudufungurira isoko y'amahoro n'umunezero mu buzima bwacu. Oh, haleluya, ntihakagire ubabara, ntihakagire wera wa Isiraheli witwa n'agahinda, ahubwo tugira amahoro mu buzima bwacu, tugira amahoro mu mibereho yacu, tugira amahoro mu ngo zacu, tugira amahoro mu kazi dukora, tugira amahoro aho tugenda hose. Oh, haleluya, turavuze ngo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, nonaha wera wa Isiraheli abyiringiro bizima, none hatubona iryo zina rya Yesu rirushaho kubahwa no gushyirwa hejuru mu buzima bwacu. Haleluya, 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 amen. Mwene Data, izina rya Yesu rikuremere ibitangaza, maze tubone umugisha ukomoka kuri iryo zina rya Yesu Kristo. Oh, haleluya, Imana yacu rero ihimbazwe. Haleluya, haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, haleluya, haleluya. Dusengera isengesho, numva umwuka w'Imana akomeza gukora cyane hagati yacu. Ariko sindi bwakire ubuhamya, reka ahubwo dukomeze n'igaburo ryera. Imana yacu ibaho umugisha. Nizere ko haleluya, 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 twizere ko mwabashije kuritegura. Oh, haleluya, ngira ngo mumaze kumenyera yuko tugira nyine uyu munsi w'igaburo ryera tukarifata. Nika twihuse turisobanureho gato cyane, hanyuma turifate. Maze kubyigisha inshuro nyinshi. Ikintu cya mbere rero ugomba kumenya nuko, oh, haleluya, ikintu cya mbere ugomba kumenya iyo ujya ku igaburo ryera, nta kindi, oh, haleluya, nta kindi nuko tuba twamamaza urupfu rwa Kristo. Iyo twamamaza urupfu rwa Kristo rero, oh, haleluya, iyo twamamaza urupfu rwa Kristo, tuba twamamaza gutsindwa kwa Satani. Haleluya, iyo twamamaza urupfu, haleluya, haleluya. Navugaga ngo ikintu cya mbere ugomba kumenya nuko iyo tufata igaburo ryera, tuba twamamaza urupfu rw'umwami wacu Yesu Kristo. Kandi iyo twamamaza urupfu rw'umwami wacu Yesu Kristo, tuba twamamaza gutsindwa kwa Satani. Haleluya. Icya kabiri, turaba tuvuga duserebra urukundo ruhebuje Kristo yadukunze. Tuba turuserebra, kuruserebra ni nko kurwishimira. Tuba twishimira urukundo Data wa twese yadukunze akaduha Kristo. Oh, haleluya, tuba rero tubiserebra. Iyo dukoze igaburo ryera rero ni intsinzi. Igaburo ryera tuba duserebra nanone intsinzi nyine, urabyumva. Tuba duserebra urukundo ruhebuje umwami wacu yadukunze akatwitangira. Ni ibintu rero bitangaje. Oh, haleluya, kubona umukiranutsi, Imana yera ipfira umunyabyaha nkanjye, igapfira umunyabyaha nkawe, ni ibintu byo guserebra, ni ibintu byo kwishimirwa. Oh my God, oh haleluya, sinzi uburyo nabikubwira. Ibyo bintu bibiri byonyine byibura bikwinjire mu mutima. Igaburo ryera ntago ari umuhango. Oh, haleluya, ahubwo ni igikorwa cyo guserebra urukundo Imana yakweretse ruhebuje.
ntabwo ufite icyo wayitura ku bw'umusaraba wa Kristo. Wowe umusaraba wa Kristo waguhinduriye izina, ukaguhindurira identite, ukaguha agakiza. Wari uwo gupfa ndetse ugapfa nabi uzaremba ukajya mu muniro, ariko ubu ngubu ufite ubugingo buhoraho, uri umwana w'Imana, uri umwami n'umutambyi, uri umuragwa w'iby'Imana itunze, utegereje kuzabona Kristo. Kandi Bibiliya avuga ngo yerekanwa tuzasa nawe. Oh haleluya! Mbese ese ubwo tuvuga iki? Tuvuga iki? Umwanditsi w'Abaroma aravuze ngo mbese tuvuga iki noneho? Urukundo rwa Kristo turuvuge rute dute? Oh haleluya! Urumva rero ni ibintu bidasanzwe. Igaburo ryera rero ntabwo ari umuhango, ni igikorwa cyo guserebra, navugaga cyo guserebra urwo rukundo rutangaje, ruhebuje, tudashyikira, rutangaje cyane. Oh haleluya! Ubyumve gutyo neza. Aha, noneho rero urumva yuko bitangaje kubona uwera umukiranutsi apfira abanyabyaha. Urabyumva rero? Wowe iyo ujya guhitamo inshuti ureba ipfa kugerageza kuba imfura. Yesu we ajya kuguhitamo, yaguhisemo wuje bya byaha nawuze byinshi cyane. None ubu wahinduriwe izina, wahinduriwe identity. Iyo rero tukora igaburo ryera, tuba duhamya urwo rukundo, tuba tugaragaza ubwo buhamya ko hari uwamfiriye akamena amaraso ye ku bwanjye, akashwanyaguza umubiri we ku bwanjye, yo agahindura izina ryanjye, yo agahindura imibereho yanjye, agahindura icyerekezo cy'ubuzima bwanjye, akankura mu isayo ry'ikuzimu, yo akampa icyerekezo gishya. Oh haleluya! Biratangaje bene data, sinzi ukuntu nabivuga ariko biratangaje. Imana yacu ashimwe yo yaduhaye Kristo ngo atugaragaze urukundo rudafite izindi nyungu, ahubwo urukundo rw'umwimerere, urukundo original, rwa rundi rwo mu mutima w'Imana, rwa rundi ruhebuje. Imana yacu rero ihimbazwe. Urukundo, Yesu yaravuze ngo biragoye ubundi ko umuntu ukiranuka yanakwitangira undi mukiranutsi urengana, ariko noneho Kristo we umva yaradupfiriye tutari n'abakiranutsi, ahubwo turi abanyabyaha, abanyamahanga, abanyamanyanga, abanyabyaha, abagombaga gupfa, maze Kristo aratwereka urukundo, aratubohora. Biratangaje rero, birahebuje. Niyo mpamvu navugaga ngo igaburo ryera ntukarifate nk'umuhango, ujye wumva neza ko n'uryo umubiri wa Kristo ukanywa amaraso, ujye wumva neza ko oh haleluya urimo urasabana na wa wundi watanze umubiri n'amaraso kubwawe, ujye wumva ko urimo urahuza ubugingo bwawe n'ubumana butagira akagero, ujye wumva ko urimo urahuza ingingo z'umubiri wawe n'umubiri wa Kristo washwanyaguritse kubwawe, ujye wumva ko urimo urahuza ingingo z'umubiri wawe, umwuka wawe, ugingo n'amaraso yamenetse atagira inenge kubwawe. Rero ni ibintu bitangaje cyane. Nitubishyikira tuzarushaho kubohoka no gukira, nitubishyikira tuzarushaho kujya tubona ibitangaza mu buzima bwacu bwa buri munsi. Oh haleluya! Imana yacu rero ihimbazwe. Ni byinshi twavuga ku igaburo ryera. Tuba dufite umugati, dufite na ji twateguye. Uwo mugati turawusengera ugahindurwa umubiri wa Kristo. Icyo nacyo ujye ugitindaho, kimenye neza. Ji twayisengera igahindurwa amaraso ya Kristo. Ntabwo bishushanya umubiri n'amaraso, umugati uhindurwa umubiri, hanyuma ji igahindurwa amaraso ya Kristo. Oh haleluya! Ibyo rero biradufasha cyane, nabyo uba ugomba kubyumva neza. Oh haleluya! Umubiri ugendamo ubumana bukiza, umubiri ugendamo ubumana bubohora, umubiri wa Kristo ugendamo ubumana. Oh haleluya! Bumenagura indwara z'amoko yose. Amaraso Yesu Kristo agendamo isezerano rishya, isezerano riduhuza n'Imana, isezerano ryatumye igisekuruza cyacu gihinduka tukabyarwa n'Imana. Oh my God! Ubu uri umwana w'Imana. Oh haleluya! Biratangaje, ubu turi abana b'Imana, bakozi b'Imana mu nkurikire, ubu turi abana b'Imana, igisekuruza cyarahindutse. Niyo mpamvu niyo dusenga tumenagura ibintu bigenda mu bisekuruza byacu, ibyo bintu biraturekura, biraduhunga, kuko tuba dukoresha intsinzi y'igisekuruza gishyashya.
ubimana ni data. Oh my God. Oh hallelujah. Urumva rero ni ibintu bitangaje cyane. Ahari wajyaga usenguka menagura imyuka karandu kabona iguhunga ukagira ngo ni ibintu byari byoroshye. Nuko haruwa ihindutse papa wawe. Imana ni data. Yagwaye igisekuruzo gishya, yagwaye inkomoko nshya mu buryo bw'umwuka. Oh hallelujah. Niyo mpamvu iyo tuyihagazemo tuvuguruza ibyakozwe n'inkomoko zacu biologiki bigakunda. Oh hallelujah. Urumva iyo ntsinzi iratangaje. Oh hallelujah. Rero amaraso Yesu Kristo agendamo iryo sezerano rishya ryaduhinduye abana b'Imana. Oh hallelujah. Nuko ngo iyo umwe yamaraso Yesu Kristo uba wongeye kuvugurura isezerano rishya riguhuza n'Imana. Oh my God. Wongeye kuvugurura isezerano rishya nawe ryaguhinduye mushya. Oh hallelujah. Imana yacu ihimbazwe. Iyo tuvuze guhinduka mushya ntabwo tuvuga wenda ngo wari inzobe kera ngo none wabaye igikara, wabaye igikara kera none wabaye inzobe. Guhinduka mushya by'indani byahane byo mu mwuka ukaba undi wundi. Abantu bakabona uri kana kugenda uri simple ariko mwimbere mu mwuka uri igihangange. Wabyawe n'Imana na wabari nk'Imana. Oh hallelujah. Imana yacu ihimbazwe. Ubufite ubumana muri wowe. Izina rya Yesu rihimbazwe. Ubufite izindi mbaraga muri wowe. Oh izina rya Yesu rihimbazwe. Niyo mpamvu kangara Satani agahunga nuko ufite izindi mbaraga muri wowe. Wabyawe n'Imana. Hallelujah. Imana yacu rero ihimbazwe. Numva biryoshye cyane ibintu ndi kuvuga. Imana yacu rero yamamare cyane ihimbazwe. Ubwo rero ayo maraso agendamo isezerano rishya ritubohora. Kandi ayo maraso Kristo agendamo imbaraga zimenagura ibyaha. Kandi kanone nibacyo. Amaraso Kristo agendamo imbaraga zimenagura ibyaha. Iyo umwe y'amaraso Kristo hari icyaha cyari kikuriho kimirwa bunguri. Kiramenagurwa. Imbaraga zacyo zikamenagurwa. Ibihano byacyo bikamenagurwa. Oh my God. Oh hallelujah. Yesu yabwiye abantu ngo aya ni amaraso ngo agiye kumenwa benshi ngo kugira ngo babarirwe ibyaha byabo. Oh hallelujah. Urumva rero ni ibintu bidasanzwe. Igaburo ryera rero ni uguhura n'umubiri wa Kristo uri mu bumana kandi tugahura n'amaraso Kristo arimo isezerano rishya riducomeka kuri kugisekuruzo gishya kandi tugahura n'amaraso Kristo arimo. Oh hallelujah. Imbaraga zimiri byaha, harimo imbaraga zitweza. Oh hallelujah. Ni byinshi twavuga. Reka duse n'abahinira hano kugira ngo dusengere umugati wateguye ndetse na ji ariko byumve mu ntsinzi ikomeye cyane. Oh hallelujah. Niyo mpamvu rero iyo bifashe kidini ntacyo bikumarira. Iyo bifashe kidini ntacyo bikumarira. Ariko iyo bifashe ubyumva neza nk'uko Imana yabigusobanuriye, indwara zirakira, imyuka mibi igahunga, ubuzima bugahinduka financially, ubuzima bugahinduka physically, ubuzima bugahinduka muri domaine zose z'ubuzima bwawe, ugenda ubona bihinduka rwose. Oh hallelujah. Imana yacu ihimbazwe. Igu umugisha kandi n'ukuri Imana yacu yamamare. Dukunze gukoresha rero ijambo riri muri Matayo 26 duhereye ku murongo wa 26 tukageza ku murongo wa 28. Hagaragaza uko Yesu yatanze igaburo ryera. Yafashe rero umugati arawushimira awuhereza abigishwa aravuga ngo uyu ni umubiri wanjye. Afata n'igikombe aragishimira ayereza abigishwa aravuga ngo aya ni amaraso yanjye kandi isezerano rishya agiye kumeneka kugira ngo abantu babarirwe ibyaha. Oh hallelujah. Murumva rero yuko nidusengera umugati urahinduka umubiri, nidusengera amaraso nidusengera ji irahinduka amaraso ya Kristo. Oh hallelujah. Reka tubikore rero. Yesu aguha umugisha. Urafata umugati wawe wawundi wateguye hanyuma tubisengere. Hallelujah. Mwami turagushimira uyu mugati mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh hallelujah. Turagushimira ngo hintuke umubiri wawe mu izina rya Yesu. Turagushimira ngo hintuke umubiri wawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh hallelujah. Umubiri ugendamo ubumana, umubiri ugendamo kubohora,
mubiru chendamo ubumana mubiru chendamo kubahora mubiru chendamo ubumana mubiru chendamo kubahora mwizina rya Yesu Kristo wa Nazareti ubumana bukiza ubumana bubahora ubumana buhindura amateka yacu ubumana haleluya uduhindura basha haleluya tubusange muri uyu mubiri wawe mwana turagushimira ko ibyari imigati ku meza yacu byose bihinduwe umubiri wa Kristo mwene da turashima Imana ko icyari umugati ufashe gihinduwe umubiri wa Kristo amen reka dusengere naji twateguye mwami turagushima ku bwizi zacu turazikweretse kugira ngo uzihindure amaraso yawe meza amaraso abahora amaraso abatura amaraso mazima amaraso akuraho umwanda amaraso ya Yesu Kristo haleluya tubonemo amaraso yawe mu birenge byawe tubonemo amaraso mu biganza byawe tubonemo amaraso mu mibyimba yawe tubonemo amaraso mu ravu rwawe haleluya tubonemo amaraso mu byuya byawe Getsemane tubonemo amaraso avanze n'amarira ya tubonemo amaraso avuye mu byuya by muri mwikamba ry'amaho tubone amaraso mu mwuzuro wayo aha hantu muri birahure byacu muri ibikombe byacu turagushima mwami haleluya reka bihinduka amaraso yawe abahora yezi ibyaha arogora akiza abatura azura haleluya atwuhagira turagushima mwami kwibyarije ku meza yacu bihindutse haleluya amaraso ya Yesu Kristo wa Nazareti haleluya uhimbazwe kwibyarije ku meza ya mwene data nabyo bihindutse rero haleluya amaraso ya Yesu Kristo imana yacu nihimbazwe haleluya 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 amen turashima imana rero iyo nitugiriye neza haleluya tukaba dufite ubu ngubu umubiri n'amaraso bya Kristo ku meza yacu ni igitangaza kuba ufite umwami wawe ku meza yawe cyangwa se mu biganza bya birasobanura iki birasobanura ko imbabazi z'Imana zitakiri kure yawe ahubwo ziri mu biganza byawe haleluya birasobanura iki ku intsinzi Kristo yatsinze Golgota itakiri kure yawe ahubwo iri ku meza yawe haleluya nakunze kubabwira ngo aho dukoreye igaburo ryera naho hahindurirwa izina kuko Kristo yabambiwe Golgota umusozi wicaga kera bawitaga inyabihanga kubera yuko ariho abantu biciraga abantu bakabakura bakabacima imitwe ariko Yesu awugezeho wahindutse umusozi wera kandi ukiza aho ukoreye igaburo ryera naho rero mujye mwibuka ko naho hahindurirwa identite hagahindurwa umusozi ukiza haleluya imana yacu rero ihabwe icyubahiro nimba uri koreye iwawe mu rugo ubwo hahinduye umusozi wo gukiriraho haleluya nimba uri koreye mu kazi ubwo naho hahindurirwa izina gutyo gutyo turashima imana rero yo itugirira neza cyane reka dufate umubiri anyuma ubanze kugira icyo uvugira imbere y'Imana ku musaraba nk'umunota umwe uvuga isengesho ni irihe riba rigendanye n'ubuntu butangaje bw'igorogota ku musaraba ikintu wumva Imana yagukorera cyihuse tugisabira ku musaraba haleluya Imana rero iguha umugisha ubikora vuba vuba haleluya ndaba nsenga nanjye gatoya umunota nk'umwe nawe ufata usenga agasengesho keza kubuntu bwo kumusaraba mwami Yesu turi kumusaraba nonaha dufite umubiri n'amaraso yawe mu biganza byacu haleluya turasaba mu izina rya Yesu kugira ngo utugenderere dukene bwabo nubwo kumusaraba ko budukorera igitangaza kidasanzwe harabakeneye kubohoka indwara harabakeneye kubohoka abadayimoni harabakeneye kubohoka ubukene n'ubutindi harabakeneye kubohoka ubushomeri harabakeneye kubohoka ubuseribate harabakeneye mwami w'abami amafaranga kwishyirirwa amadeni harabakeneye abana
arakeneye gushaka. Mwami n'ibyifuzo ni byinshi dufite imbere ya ariko twizeye ubuntu bw'igorogota kumusara. Hari abakeneye za minerivare zo kwiga, hari abakeneye abantu babakunda bakabitaho. Ni byinshi dukeneye ariko ikiruta byose nuko uwera wa Isiraheli byiringiro byacu. Ikiruta byose ni iki? Nuko turi igorogota kumusaraba kugira ngo bwa buntu bwawe budasanzwe bumwe bushiftinga bugakura abantu mu cyerekezo kimwe bukabajyana mu kindi cyerekezo butugenderere, maze dukorere ibitangaza by'indengakamere tubeshejwe n'intsinzi y'igorogota kumusaraba. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya. Turagushima kuko wumvise buri muntu wese ibyagusabye ni ukuri. Izina rye ni ryamamare. Haleluya, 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 haleluya. Noneho reka dufate dutangiye turye umubiri wa Kristo. Urajya ushunaho cyangwa se nimba wawumanyaguye ugenda ufata gato gato watura amagambo yo kubohoka ku buzima bwawe satana acanganyikirwa. Haleluya. Turye rero umubiri wa Kristo mu izina rya Yesu ry'umubiri wawe kugira ngo mu izina rya Yesu Kristo byanteraga menagurwe n'ry'umubiri wawe ngo ubumana bunyuzure mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndary'umubiri wawe mwami ngo ubumana bunyuzure ibyanyuzuraga bidafite umumaro bimenagurwe, ibyamfataga mpiri bimenagurwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndary'umubiri wawe mwami indwara zikire, nari ndwaye umana bunyuzure satana ahunge. Oh haleluya, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndary'umubiri wawe mwami kugira ngo ubumana mumenagura imirimo y'umwanzi satani. Haleluya, bumbeho. Haleluya, ubumana bunyuzure satani ahunge ave mu buzima bwanjye. Ndary'umubiri wawe mwami kugira ngo nkire indwara ibyago ibyorezo mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, ndary'umubiri wa Kristo mu buzima bwanjye buhindurwe, ingingo z'umubiri wanjye zikire. Oh haleluya, nongere guhemburwa, nongere kubohorwa. Oh haleluya, oh haleluya, mu izina Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, tujye tunywe n'amaraso Yesu Kristo. Rero urajya watura amagambo yo kubohoka, ndanywa amaraso Yesu Kristo yanywa imbaraga z'umwanzi satani zimenagurwe, ibyaha muri jye bimenagurwe, imbaraga zabyo zimenagurwe, ingaruka zabyo zimenagurwe, mbohorwe n'amaraso ya Yesu. Ndanywa amaraso Yesu Kristo w'i Nazareti kugira ngo oh haleluya mbohorwe cyane, isezerano mfitanye na Kristo ry'urukundo rivugururwe. Oh haleluya, na satani wajyaga anyitirira ahunge abure uruvugiro ku buzima bwanjye. Ndanywa amaraso Yesu Kristo, ndanywana nawe Kristo. Oh haleluya, kugira ngo satani ahunge ubuzima bwanjye. Oh haleluya, turagotomera amaraso yawe mwami kugira ngo turusheho kwezwa, kubohorwa, kubaturwa. Oh haleluya, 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 tubohorwe, tubaturwe. Oh haleluya, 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 amaraso Yesu Kristo atuvugurure, amaraso Yesu Kristo atubohore, amaraso Yesu Kristo atubature, amaraso Yesu Kristo, oh haleluya, atwuhagire, akwire mu ngingo z'imibiri yacu yejeshwe, akwire mu myuka yacu ibohotse. Amaraso Yesu Kristo, oh haleluya, yivange n'ingingo z'imibiri yacu, yivange n'ubuzima bwacu, yivange n'imyuka yacu. Oh haleluya, amaraso Yesu Kristo atuviduremo imyanda yose.
isezerano ry'urukundo riri hagati yanjye n'umwami wanjye ryongere ivugururwe. O haleluya, mbo w'igikundiro mu maso y'Imana, mbo w'igikundiro mu maso ya Kristo. O haleluya, mbo umugisha mu maso y'Imana, mbo umugisha mu maso ya Kristo. O haleluya, izina ryawe niryamamare, izina ryawe nirishyirwe hejuru, izina ryawe o haleluya nirihimbazwe. O haleluya, uri Imana y'inyamparaga, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe, uri Imana nzima, uri Imana ibahora, uri Imana ikiza, uri Imana ibatura. O haleluya, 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 amen. Imana yacu rero ihimbazwe. O haleluya, amaraso ya Yesu Kristo akomeze kutubohora cyane. Noneho aramutse ari nk'abantu nka batatu mwavuga ubuhamya bwanyu, mwabuvuga hanyuma tukatura intsinzi y'igorogota ku buzima bwacu. Niryo sengesho twenda gusorezaho, twatura intsinzi y'igorogota, imiri ikintu icyo ari cyo cyose kitavuye ku Uwiteka. O haleluya, muri uku kwezi, muri iyi minsi turaba twatura intsinzi y'igorogota. Reka turebe ubuhamya nka butatu just kugira ngo o haleluya dukomeze guhesha Imana icyubahiro. O haleluya, hari uwavuze ngo nakomeje kwabira no mu nda hakavuga, ubahoke mu izina rya Yesu. Ibivugira mu nda turabivumye, amaraso ya Kristo nabimire bunguri mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana yacu rero ihimbazwe cyane. Nta wundi wakwandika ubuhamya bwe. Haleluya, hanyuma tukagira tukatura intsinzi y'igorogota. Hari uvuze ngo dusenga nagize kwayura cyane, Imana ikubohore ibyukabye byarakubikiriye bihunge ubuzima bwawe, cyane cyane icyuka cy'urupfu gihunga ubuzima bwawe mu izina rya Yesu, kimenagurirwe ku musaraba twamamaje muri aka kanya. Oh haleluya, Imana yacu rero nihimbazwe cyane. Aravuze ngo haleluya, mbyutse none kara cyane mu bitugu n'ijosi, ariko ndashima Imana ko bikize, amen. Undi ati haleluya, dushima cyane, maranye 4 jours ikirenge cy'ibumoso fitemo ikintu kimeze nk'urushinge, maze kurya umubiri birarangira. Thank you Lord. Undi ati natangiye gusenga ndwaye umutwe cyane, ariko ndumva meze neza. Thank you Jesus. Undi ati twatura izina rya Yesu, nitsamuye cyane, wahoke mu izina rya Yesu. Imana yacu rero niyamamare, reka twature intsinzi y'igorogota, tuyambare, tuyuzure, tuyigotomere, tuyigoteshe. O haleluya, tukature intsinzi y'igorogota, imire ikindi kintu icyo ari cyo cyose kivuye kuri Satani. Ni isengesho ry'umunota umwe cyangwa ibiri, Imana ihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. O haleluya, turagushimira intsinzi waduhereye igorogota. O haleluya, ndatura intsinzi naherewe igorogota n'umwami wanyu. Ndayambara, ndambara intsinzi naherewe igorogota. O haleluya, ndambara intsinzi naherewe igorogota. O haleluya, ndambara intsinzi naherewe igorogota ku musaraba. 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 Ndavuga ngo ikivuye kuzima, igifite misiyo ya shitani ku buzima bwanjye, ibyo byose ndabikusanya, ndabimenagurira igorogota ku musaraba. Ndabisubiramo, igifite misiyo, igifite mission y'ikuzimu ku buzima bwe, ndakimenagurira igorogota ku musaraba.
oh hallelujah ikivuye ikuzimu icyo ari cyo cyose nigifite mission ikuzimu kivuye kuri sata ibyo byose ndabikusanya ndabimenagurira oh hallelujah igorogota kumusara mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nonaha oh hallelujah turasenga tuvuga ngo Imana yacu umunyemparaga Imana ikomeye iba rihagarara mu ruhande rwacu oh hallelujah Imana yacu Imana ikomeye hallelujah iba rihagarara mu ruhande rwacu naho ikivuye kuzima igifite mission ya Satani cyaba cyambaye umubiri w'umuntu cyaba cyambaye umubiri w'inyamaswa cyaba kigenda mu muyaga cyaba kigaragara cyangwa kitaboneka ibyo byose turabikusanisha intsinzi y'igorogota kumusaraba turabimenagura kumusaraba Kristo turirata intsinzi y'igorogota oh hallelujah turirata intsinzi y'igorogota turirata intsinzi y'igorogota kumusaraba turirata intsinzi y'igorogota kumusaraba oh hallelujah hallelujah aho dukandagiye hose tuhakandagira n'intsinzi y'igorogota kumusaraba ira intsinzi y'igorogota kumusaraba nta yindi satani yaramenagwe yamburwa ubutware yamburwa ijambo yamburwa izina rikome yamburwa umugisha wanjye yamburwa byose ndabigarurirwa turirata iyo ntsinzi y'igorogota kumusaraba aho nzakandagira hose muri iyi minsi oh hallelujah mbefite iyo ntsinzi y'igorogota kumusaraba ibyo nanyazwe mbigarurirwe ibyo nariganyijwe mbigarurirwe oh hallelujah ibyo nanyazwe mbigarurirwe oh hallelujah ibyo nanyazwe mbigarurirwe oh hallelujah ibyo nanyazwe mbigarurirwe hallelujah kubwo intsinzi y'igorogota kumusaraba ibitariho biremwe kubwo intsinzi y'igorogota kumusaraba oh hallelujah niratiyo intsinzi ngo imbyarire amashimwe imbyarire ubuhamya imbyarire oh hallelujah gukomera oh hallelujah turirata rero intsinzi y'igorogota kumusaraba aho tuzajya hose ntihagira andi makuru yumvikana ku buzima bwacu humvikana intsinzi y'igorogota kumusaraba ku buzima bwacu oh hallelujah mwami turagushima rero turaguha icyubahiro kuri imana nyamana intsinzi y'igorogota kumusaraba turayambara turayitwikira turayisasa imbere y'ibirenge byacu aho tuzakandagira hose tugende dukandagira mu ntsinzi y'igorogota kumusaraba satana ahunga acanganyukirwa bimuyobera oh hallelujah natwe dutsinda turushaho kuvuza impundu tuvuga imbaraga n'ubutware oh hallelujah bivuye kuri Kristo oh hallelujah izina ry'Imana yacu rishyirwe hejuru hallelujah hallelujah amen intsinzi y'igorogota kumusaraba rero ikomeze kukugota ibe mu rugo rwawe ibe mu muhamagaro wawe ibe mu kazi ukora ibe mu mishinga ibe mu ma business yawe ibe mu biganza byawe ibe ahantu hose mu ngingo z'imibiri yacu satani atsindwe mu izina rya Yesu haleluya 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 haleluya.